Mbanje kubasuhuza muraho neza abo tubana kuri Health in Life. Nakagaruka bari mu mpande zitandukanye, bose ndabashuhuje kandi abandi ndabaramukije cyane. Mukomeze kugira amahoro y'Imana. Uyu munsi ndagira ngo tuvuge ku kintu cy'ingenzi aricyo vinegere. Vinegere abantu benshi tuyizi mu buryo bwo kuyirya, kuyikoresha mu biribwa bitandukanye, cyane cyane amasalade. Ariko uyu munsi nkuzaniye ubundi buryo igikoreshwamo ushobora kuba wari uzi cyangwa se utazi, cyangwa se waribagiwe, kugira ngo twibukiranye turebe ko vinegere ishobora kwifashishwa mu buryo bw'isuku buhambaye cyane. Nuko rero mbere y'uko wirukira mu iduka rikwegereye kugira ngo ukoreshe amafaranga yawe ku bwiza cyangwa se ku buzima muri icyo gicuruzwa cya vinegere, banza ugere kuri vinegere iri mu kabati kawe, kuko hari ibindi bintu ushobora kuyikoresha mu bijyanye n'ubwiza cyangwa se ubuzima bwawe. Ubwo ntabwo ndi bujye kure cyangwa se ngo mvuge byinshi, ahubwo ndashaka kuvuga akamaro kayo muri ubwo bwiza cyangwa se ku buzima. Ese ni akahe? Iyi ngiyi iragufasha kumutsa no gufata neza umusatsi wawe, gutuma umusatsi wawe wumuka niba urimo amavuta, aho ushobora gufata vinegere yawe noneho ugafata 1/4 cy'igikombe ugashyira mu mazi ugiye kogesha mu mutwe cyangwa se mu musatsi. Hanyuma noneho wamara gushyiramo cyangwa se wamara gushyiramo iyo vinegere yawe, ni ukuvuga ngo 1/4 cy'igikombe ushobora kugishyira mu gikombe cyuzuye amazi, hanyuma ugakaraba mu mutwe ukarindira nk'iminota 5, hanyuma noneho ukongera ukogamo bisanzwe. Bituma umusatsi wawe uba wumutse kandi umeze neza. Akandi kamaro, iyi vinegere iragufasha kurinda rya bara ryiza ujya ubona uvuye gukoresha umusatsi wawe muri salo. Rya bara ryiza ujya ubona ukumva ukavuga uti nyamara se kumva muri salo mbona bimeze neza, ni gute narinda rino bara ry'umusatsi wanjye rikaramba kandi rigatinda? Kugira ngo rero ubungabunga iryo bara ritangaje cyane wabonye, biragusaba koga mu musatsi wawe buri gihe hamwe na vinegere kugira ngo ubashe kubungabunga uwo musatsi wawe. Ndikumva ibipimo nabikubwiye. Fata 1/4 cy'igikombe kingana na vinegere, hanyuma ushyire muri ya mazi ukarabe mu mutwe wawe, hanyuma noneho nyuma y'iminota mikeya ujye wogamo bisanzwe nta kibazo. Biragufasha cyane. Akandi kamaro gakomeye cyane, vinegere iragufasha kurwanya ibimeme cyangwa se n'impumuro mbi y'ibirenge. N'impumuro mbi y'ibirenge nta muntu ukunda kubiganiraho, ibijyanye n'ibimeme cyangwa se impumuro mbi yo mu birenge. Gusa ni ikibazo gikomeye, ari nabyo bitera kumva umuntu mu nkweto hanuka kubera ibyuya runaka. Ntabwo ari abantu bose banutse inkweto. Rero niba ugira icyo kibazo, vinegere iragufasha cyane. Iragufasha ite? Mbere y'uko ujya kwa muganga wirirwa uhangayika, tunga uyu muti woroheje mu rugo, ugerageze. Shyira ibirenge muri vinegere yera iri mu mazi rimwe ku munsi, iminsi runaka uhita ubona impinduka. Ni ukuvuga ngo byibuze biragusaba gufata nka vinegere byibuze nk'ibiyiko nka 4, hanyuma ushyire mu mazi aringaniye ashobora kubasha kujyamo ibirenge. Hanyuma biragufasha, kandi ibyo bintu ubikore buri munsi kugeza ubwo utangira kubona impinduka
z'icyo washakaga gukiza, ni ukuvuga ngo z'iyo ndwara ufite mu birenge cyangwa se n'ibyo bimeme. Undi mumaro ukomeye cyane, ushobora gukora shampo yawe, hagati yo gukaraba vinegere irashobora kugufasha, kuko n'ubundi shampo akenshi iyo tuvuga niyo n'ubundi ushobora gukaraba mu mutwe wawe. Rero urafata ikiyiko cya vinegere, ushyire mu mazi nko mu macupa nk'abiri ya spray usanzwe ukaraba, hanyuma ubundi uraba ufite shampo nziza yo kuba wajya ukaraba. Ikindi kintu iragufasha, garura inzara zawe nziza wari warabuze kubera impamvu runaka, vinegere ishobora kugufasha. Niba ufite inzara zituma ushaka guhisha amaboko cyangwa se ibirenge, ndabizi neza ko uzakunda iyi nama. Hanyuma noneho ushyira inzara zawe mu mvange ya vinegere, ni ukuvuga ngo mu icupa rimwe rivanze n'ibikombe 2 by'amazi ashyushye buri munsi mu minota 15, ushyiremo inzara zawe, kuko aside iri muri vinegere izatera ibidasa neza byose biri ku nzara zawe kugenda, maze igusigira inzara nziza cyane. Urumva ko ntabwo bitandukanye na kwa kundi n'ubundi ushaka gushyiramo ibirenge, kuko byose bizagufasha. Ni ukuvuga ngo iyi ngiyi iragufasha nanone uruhu rumeze neza, iragufasha kugira uruhu rumeze neza. Ni ukuvuga ngo kugira ngo ugabanye kwa gututubikana izuba, kubera izuba ryinshi, ushobora gukoresha vinegere ahantu wifashishije ipamba cyangwa se igitambaro cyoroshye. Umuntu woga ugira ikibazo cyo kuba amazi agenda agatinda mu gutwi bikamubangamira, ashobora gukoresha nawe vinegere. Niba wowe cyangwa abana bawe bakunda kugira iki kibazo mu gihe bari koga, harimo kwandura bagiteri ku muyoboro w'amatwi, urafata ingamba mu gihe wishimira umwanya wawe muri pisine, inyanja cyangwa se ikiyaga bitewe n'aho wogera. Hanyuma noneho maze ufata ikiyiko cya vinegere, igice kimwe n'ibice 5 by'amazi ashyushye, maze ushyire muri buri gutwi inshuro 3 ku munsi. Hanyuma noneho vinegere izarinda bagiteri kandi itume amatwi yawe atagira ububabare cyangwa se ikindi kibazo mu gihe uri koga. Vinegere ni isuku ihendutse kandi rwose yoroshye. Ni uburyo bwo guhanagura amenyo, ni uburyo bwiza kandi butaguhenze. Noneho rero urabikora mu buryo bwa nijoro. Ufata ikiyiko cy'igice kimwe cya vinegere, noneho ufate n'ikindi gice cy'amazi, maze noneho unyuze mu kanwa, wicecekere, wiryamire. Hanyuma noneho mu gitondo uze kubyuka wogemo nk'ibisanzwe. Ndakubwira ko iyi aside ya vinegere irwanya iyo myanda yose, niyo dushobora kwita tartare, maze habeho gukuraho ikizinga icyo ari cyo cyose wabonaga cyaguteje ikibazo ku menyo yawe. Noneho ndakubwira yuko iyi vinegere ishobora kugufasha mu guhagarika imyuna, gukoresha, yagufasha ukoresha umupira w'ipamba hamwe na vinegere ugakozamo kidogo, noneho warangiza ugashyira mu zuru mu gihe wavaga imyuna,
biragufasha gukira burundu. Abantu baca inzara birabafasha cyane. Ni ukuvuga ngo wa muntu ujya gucisha inzara, cyangwa se nawe niba ukora akazi ko guca inzara z'abantu runaka, yaba ku mano cyangwa se ku ntoki, urabifata nka kwa kundi twabivuze, mu mazi runaka ashobora kugeraho intoki zawe cyangwa ibirenge bigera, maze ushyiremo 1/4 cy'igikombe cy'iyo vinegere yera, maze ubikore mu minota 5. Rwose biroroshya cyane igikorwa, kandi bikurinda izo mikrobe, ndetse kuko n'ubundi ari kimwe n'uko uri bubushyizemo inzara z'ibirenge ndetse n'iz'intoki, byose biragufasha kugira ngo usibye no kuba izo mikrobe zishobora gupfa, ahubwo biragufasha no kuba biri buke neza kurenza uko wabitekerezaga. Biragufasha gukiza igikomere, ahantu wagize igikomere n'ubundi hariya ku nzara, umuntu ucisha inzara, abantu bacisha inzara babashyiriraho za alcohol, cyangwa se babandi babashyiriraho za sanitizer, ariko noneho vinegere nayo ni akarusho mu gukiza ibikomere. Ni ukuvuga ngo wowe niba uri mu bantu basa nkaho bakomeretse kubera icyuma cyoroshye, igikomere cyoroshye, ushobora kwihutisha gukira kw'igikomere mu buryo bworoshye cyane ukoresheje vinegere, kuko iragufasha gukiza icyo gikomere vuba. Hanyuma urabikora ushyira umupira w'ipamba muri vinegere kugira ngo ukore compress, hanyuma ushyire ku ruhu rwawe mu minota nka 30. Urajya ukanda buhoro gakeya. Noneho rero niba ubyumva neza, ushobora kubikora 2 ku munsi, hanyuma woge na nyuma ya buri uko bikoze. Ndakubwiza ukuri neza ko bigufasha gukiza igihe gikomere vuba cyane. Murakoze cyane rero, ndatekereza ko ari ahangaha dushobora gusoreza, nubwo wenda hari n'ibindi byinshi vinegere ishobora kugufasha, ariko ibyo ngibyo ni iby'ingenzi mu buryo bw'ubwiza ndetse n'isuku cyangwa se n'ubuzima bwawe. Hanyuma reka ngushimire wowe udukurikiye, wowe twabanye, nkwibutsa gukora subscribe, nkwibutsa gukora like, ukore comment, utubwire uti nyamuna mugire gutya kugira ngo dukomeze kubana neza cyane. Nakagaruka rero, ndabashimiye cyane aho muherereye mwese, mu mpande enye z'isi zitandukanye, ariko by'umwihariko mu Rwanda, ndetse n'abandi bose bumva ikinyarwanda aho baherereye. Turabakengurukiye cyane, turabashuhuje, mukomeze kugira Imana n'amafaranga.